Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yohani umwe wa 12 abwira Yezu ati, mwigisha, twabonye umuntu wirukana roho mbi mu izina ryawe kandi atadukurikira. Turabimubuza kuko atadukurikira. Yezu ati, mwe bimubuza kuko nta muntu ushobora gukora igitangaza mu izina ryanjye maze ngo ahindukire mvuge nabi. Utaturwanya wese ari kumwe natwe. Umuntu wese uzabaha ikirahuri cy'amazi yo kunywa abitewe n'uko muri aba Kristo, ndababwira ukuri, ntazabura igihembo cye. Ariko ntihagira ugusha mu cyaha umwe muri aba bato bemera, ikimukwiye nuko bamuhambira ku ijosi urusyo rusheshwa n'indogobe bakamuroha mu nyanja. Niba ikiganza cyawe kigutera gukora icyaha, ugice, kuko ikiruta ari uko wakwinjirana akanimfu mu bugingo aho kujyana ibiganza byombi mu nyenga y'umuriro utazima. Niba ikirenge cyawe kigutera gukora icyaha, ugice, kuko ikiruta ari ukwinjira mu bugingo ucumbagira aho kuroha mu nyenga ufite ibirenge byawe byombi. Niba ijisho ryawe rigutera gukora icyaha, rinoboremo, kuko ikiruta ari uko wakwinjirana rimwe mu ngoma y'Imana aho kwinjirana yombi mu nyenga aho urunyo rudapfa n'umuriro ntuzime. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bakristo bavandimwe, dusangiye kwemera Yezu Kristo akuzwe. Yezu Kristo akuzwe. Abaririmbi bazimye mikoro zimwe kugira ngo tutaza kugira ikibazo cyo kumvikana. Tugitangira igitabo cy'Ukaristiya, nababwiye ko isengesho mfite kandi nshaka gukora ibiryanyu ko ariko twakwisabira ubumwe. Yezu Kristo mu ivanjiri ye nk'uko yanditswe na Yohani umutwe wa 17 afite isengesho rirerire asabira ubumwe bw'abemera, asaba ko bose baba umwe, ndetse n'abepiskopi benshi iryo sengesho barigize iryabo, barigira intego y'ubwepiskopi bwabo, batura nyine umurimo wabo wa gitumwa, batura n'ishyo baragishwa. Urugero, umwepiskopi Tadeyo Ntihinyurwa uri mu kiruhuko cy'izabukuru, wari arkipiskopi wa Kigali, niyo ntego ye, ut unum sint que tous soient un, bose baba umwe. Ni intego ariko ni isengesho, ni isengesho rikomeye cyane, kuko urebye mateka ya Kiliziya, usubiye n'inyuma ukajya no mu isezerano rya kera, icyo kibazo cyahozeho cy'ubumwe bw'abantu. Mwumviye mu isomo rya mbere, mu isomo ryo mu gitabo cy'Ibarura, aho ku gihe cya Musa nabo bari bafite ayo macakubiri, babiri muri kominote, mu bantu bumvikanye, bagasigara mu ngando, abandi bagiye guhura n'Uhoraho. Nibwo numvise bari abasore baje bihuta bavuga ati, hari babiri kandi nabo batangiye nabo kwigisha, batangiye nabo roho yabamanukiyeho. Shobuja
Musa bavuze. Musa aramusubiza ati waba se wagira ishyari kubera jyewe? Ni jyewe ushaka kugira? Ntabwo ari jyewe. Yaba Uhoraho yasakazaga umwuka we ku muryango we wose, maze bose bagahinduka abahanuzi. Naho ikibazo rero gikomereye, kuko muzi ko muri ibi bihe turimo hariho intambara z'abahezanguni, abo bita les fondamentalistes, bica abantu bitwaje itegeko ry'Imana. Minsi yashize mwarabikurikiye ibintu byabereza muri Afghanistan, Kabul, niyo nkuru yavugaga ku maradiyo no kuri televiziyo n'ahandi hose, ndetse tubona n'amashusho ababaje, natwe twibutsa ibyacu by'Abanyarwanda, aho mwabonaga abantu bashaka kurira mu ndege ku ngufu, bamwe bahungisha amatungo, imbwa, basize abantu. Byatwibukije byinshi kandi natwe byaradukomerekeje nk'Abanyarwanda. Naho rero umuntu, bene muntu, abo bantu bumva ko bishyira mu mwanya w'Imana kandi ubwo barengera inyungu zabo, byarangiza bagashyiraho amategeko aremereye abuza abandi kubaho, abuza abandi guhumeka, noneho uciye iruhande bakamugirira nabi, bakamufunga cyangwa se bakamukubita cyangwa se bakaba banamwica. ari nabyo uyu musore yashakaga. Uyu Eldad na Medad barimo bigisha, umwuka wabagezeho, ariko icyo kintu cyo gushaka kwihuta kugira ngo noneho dukosore, duhindure amateka kandi tutwaje izina ry'Imana, ni ikintu kibi cyane tugomba gusengera dupfukamye, kuko nacyo kibazo kiriho ubu, nicyo kibazo cyugarije isi, icyo kintu cy'ubuhezanguni, nicyo kintu cya fondamentalisme. Igishimishije muri ibi byose rero ni ikihe? Igishimishije ni uko Roho w'Imana nyine ari utuyobora, kandi noneho ingabire y'ubushishozi tuza no gusaba, Uhoraho yagiye yiha benshi. Mwumvise ukuntu Musa akemuye icyo kibazo gikomeye, icyo kibazo gikomeye ukuntu agikemuye neza, agikemuranye ubwenge, ubuhanga, agikemuranye yerekana ko na Roho Mutagatifu. Ati se waba ufite ishyari kubera jyewe? Ntabwo ari jyewe, oya, reba ahandi, ikibazo kiri ahandi, ikibazo kiri muri wowe. Iyaba Uhoraho yasakazaga umwuka we mu muryango we wose, maze bose bagahinduka abahanuzi. Aha rero si no gusaba gusa ubumwe bw'abemera, gusaba ubumwe bwacu bw'Abanyarwanda, gusaba ubumwe bw'abatuye isi, no kugira ngo abantu boroherane, kuko se kimwe n'abashaka kugira ngo dushyamirane, turwane, twangane, dupfuye nyine ko hariho bamwe badakora nk'ibyo twumva cyangwa se twemera. Isomo rya kabiri naryo niho riganisha. Icyo cyuho kiturimo kituzura, mu Gifaransa bavuga un trou d'insatisfaction. Umuntu agahora atanyurwa, aratunze ariko ntanyurwe, afite biriya ariko ashaka kongeraho ibindi, kandi noneho akoresheje inzira zitari zo, akoresheje amahugu. Aha Yakobo aburira abakungu bashaka kurundanya, bashaka kuba nka ya suri itwara byinshi ikagezayo ntigire ikigezayo, ikagenda igasakuma igatwara ibintu ariko ntigire ikizagerayo. Cyangwa nka yasiha rusabuzi, nayo igiza ibika izana biriya kandi nicyo bitazayimarira. Navugaga abantu bafite ubushishozi. Hari umuryango w'abihaye Imana, iyo babonye uwihaye Imana atangiye kugira inshuti, atangiye kugira udutabo twinshi, atangiye kugira, baramwimura, bakamwimurira
atazajyana ibyo bintu yatangiye gukunda kurusha Imana, ibyo bintu wumva ko watangiye kugira nk'ikigirwamana. Ubonye umuntu atangiye kureba ka biblioteke ke, agatangira kukarebana urukundo rwinshi, ku isengesho yarwibagiwe shapera atakigeramo, baramwimura kugira ngo noneho akanguke ati wowe dore we utangiye kurangara. Abo bakungu rero nimurire muboroge kubera amakuba bategereje. Ubukungu bwanyu bwaraboze, imyambaro yanyu yaramunzwe, kugira imyenda mudaheruka kwambara. Yiha abakene barayikeneye, iyo myambaro uheruka kwambara umwaka ushize wayihaye abakene, ko n'ubundi ko hari abayikeneye kuyambara noneho uyu munsi. Zahabu yanyu na feza yanyu byaguye ingese, kandi iyo ngese niyo izabashinja. Aha iwacu turabifite, abantu bafite inzu ari babiri, umugabo n'umugore, abana baragiye kwiga hanze, bafite ibyumba bitabarika batanageramo, abandi badafite na chambrette yo kuraramo. Ntabwo twababwira ngo bagende ngo babitange, barabikoreye birumvikana, ariko nibatekereze babigira ikibazo, bumve ko bigira ikibazo. Hari abakene nta mpamvu yo kwikubira kandi abandi bababaye. Ngaho mwihunikiye ubukungu muri iyi si, muri iyi minsi y'imbunduro, mwe mwihunikiye ubukungu muri iyi minsi, kandi ari igihe cyo gutekereza ku buzima bwacu, ari igihe cyo gutekereza ku gucungurwa kwacu. Ikibabaje rero, noneho mwaranarenganyije, mwaciriye urubanza rubi intungane, maze murayica, nyamara itabarwanyije. Kurenganya inzirakarengane nyine. Ivanjiri naho ni amasomo rwose y'iki cyumweru arahuye. Muri icyo gihe Yohana umwe mu ba 12 abwira Yesu ati, mwigisha, twabonye umuntu wirukana roho mbi mu izina ryawe kandi atadukurikira, turabimubuza. Twe twashyizemo n'imbaraga zo kumubuza, ariko ntabwo byashobotse. Gira icyo ukora kugira ngo adakomeza, kandi tutari kumwe, kandi tutari mu shyaka rimwe. Yesu amusubizanya ubushishozi n'ubwenge, nk'ukuntu Musa yasubije mu somo rya mbere ati, wowe ati utaturwanya tuba turi kumwe. Yesu ati, mwibimubuza, kuko nta muntu ushobora gukora igitangaza mu izina ryanjye maze ngo ahindukire ngo mvuge nabi. Utaturwanya wese ari kumwe natwe, utaturwanya wese ari kumwe natwe, utaturwanya ari kumwe natwe. Numva ko ari ibintu byoroheje. Ntabwo dushaka ko bose batujya inyuma, ntabwo dushaka ko bose iyo tubahamagaye bose bitaba, ahubwo utaturwanya tumwihanganire, bose babumwe, bose boroherana, kuko se icyo ashaka ko dushyamirana, ashaka ko turwana, ashaka ko tubura amahoro. Kandi noneho icyo cyuho nababwiraga kiturimo si n'icyuho gusa, buriya twese turikunda, buri wese abashaka kwikururira, abashaka kwishakira abayoboke. Ari nabyo tugomba gusaba dupfukamye, kugira ngo rwose Nyagasani aduhe kunga ubumwe, tube bamwe, tubisabe dupfukamye.
Yezu rero aboneyeho kwigisha ahubwo indi nyigisho ati uzatanga n'ikirahuri cy'amazi afutse ari byo abigirira azabihemberwa. Yezu yatanze urugero ruvuga ko nta mukene wabura ikirahuri cy'amazi, nta mukene wabura ikirahuri. N'abariya basabiriza ku muhanda uvuga ati rwose ntikirahuri cy'amazi yakibona. N'uriya ubabaye cyane, keretse wenda umuntu uri mu bitaro udashobora guhaguruka cyangwa se udashobora, ariko ni imvugo yakoresheje avuga ko icyo gikorwa gitoya cyose wakora ugikorera Yezu ko uzagihemberwa. Ari nabyo abantu benshi bumva ko bazakorera Imana ari uko bakoze ibitangaza. Ejo twarakomeje, abakomejwe nagiye mbabaza abo twahuye ati se uzakora iki muri kiliziya, bose ukumva bashaka gukora byiza kandi ibintu bifatika. Ni byiza, tuzaba abaririmbyi, tuzaba abasomyi, ariko ntabwo wategereza kuvuga ngo uzakora ibintu birenze, kuko atangira gukora utuntu tworoheje buri munsi. Utu tuntu tworoheje twinshi biragenda noneho bikaba byinshi, bikaba ibintu bifatika. Nibwo ubukristo. Ubukristo nibwo butagatifu bwa buri munsi, guhozaho. Ibyo bikorwa abantu babona ko ari bitoya ariko byubaka nyine ingoma y'Imana mu bantu. Abana kwimukira abakuru byonyine gusa muri bisi, ati rwose icyo gikorwa nubwo urugendo ari rugufi kandi ufite imbaraga zo guhagarara, byonyine Imana irabibona. Nta mafaranga ufite yo guha uriya mukene, murebe nk'umuntu none ufite igiceri, ntujye kugura za bombo n'ibindi, kimuhe icyo giceri. Icyo gikorwa gitoya nibyo ku munsi w'imperuka Yezu azakubwira ati nari nshonje urangaburira, nari nambaye ubusa uranyambika, nari muri gereza uransura. Ati ryari Nyagasani, ryari nabikoze ko mbona wowe uje ikuzo. Ati cyagiye wabikoreye uri uciye bugufi, ni njyewe wabikoreye, ni njye wabikoreraga. Ibyo bikorwa bito buri wese ashoboye. Ntabwo ngo tuzakorera Imana ariko twakoze ibitangaza, ariko twagiye muri Afghanistan kurwanya abatalibani. Oya, ntabwo aricyo bagusaba. We tangirira aha mu rugo, tangira aha uyu munsi ugisohoka. Hari n'indi nyigisho yo kwirinda kugusha bariya batoya, kuba skandale, kuba ikigusha cy'abandi, cy'abashakashaka Imana, kubaca intege kandi batureberaho. Buriya abana batureberaho, bariya batoya batureberaho. Amakosa yacu twebwe abakuru, amakosa yacu twebwe bashinzwe kureberera abandi, umuntu yanayakuba kabiri kuko agusha benshi. Nayo dusabe kugira ngo Nyagasani aturinde ibyo byose bigusha. Yezu yongeye kutwigisha mu nyigisho ijimije avuga ati n'ijisho ryawe riri gutera gukora icyaha urinoboremo. Twese twaba impumyi kuko turareba tugacumura. Ndabeshya? Yezu Kristo akuzwe. Ninde udacumura n'ijisho rye hano? Ashyira urutoki hejuru. Abo umusore yavuze ati njyewe nta kosa nkora. Ni byiza. Niba ijisho ryawe riri gukora icyaha rinoboremo, kuko ikiruta ari uko wakwinjirana rimwe mu ngoma y'Imana aho kwinjirana yombi mu nyenga. Ati niba ikirenge cyawe kigutera gukora icyaha ugice, kuko ikiruta ari uko wakwinjira mu bugingo ucumbagira aho kurohwa mu nyenga ufite ibirenge byawe byombi. Niba ikiganza cyawe kigutera gukora icyaha ugice,
kuko ikiruta ari ukwinjirana akanifu mu bugingo aho kujyana ibiganza byawe byombi mu nyenga y'umuriro utazima. Nabyo ni imvugo, ntabwo uko ucumuye urugingo rwawe rwacumuye waruvanaho byarangira twese twihishe kandi kwiyahurana icyaha. None tuzakora iki rero? Ibyo Yesu atwigisha, ibyo adusaba kugira ngo mu kugira ubwenge, ingabire y'ubushishozi nababwiye tugitangira igitambo cy'Ukarisitiya, iyo ngabire y'ubwenge kugira ngo tumenye icyo Imana dushakaho. Niba hari umushinga utandukanya n'Imana ureke, niba hari inshuti witaho ko ari inshuti ariko iyo nshuti ikabigushora mu bibi, iyo relation faut couper, kayica nubwo byaba bikubabaje. Niba hari ibishuko uhura nabyo kuri telefone ureba, ntabwo ari ijisho ahubwo reka kurebaho. Niba ufata umwanya mwinshi cyane kuri televiziyo, gabanya cyangwa se bireke. Nzi imiryango mu biruhuko bafata rwose televiziyo bakayifungirana, bakabwira abana ati mufate ibitabo musome. Umva ko abana gusoma igitabo ntabwo aricyo baba bashaka kwirebera za katuni n'ibindi byose, ariko nubwo atari icyaha ariko bahata umwanya mwinshi cyane, bikaba byarangira bibaye n'icyaha cy'ubunebwe. Nabyo ubunebwe bukurura n'ibindi byaha byinshi. N'ibyo Yesu ashaka ko tugira ingabire y'ubwenge n'ubushishozi, tukamenya icyadutandukanya nawe cyose icyadutandukanya nawe cyose tukakivana mu nzira. Guha agaciro ijuru, urugendo rutujyana mu ijuru nirwo tuzaha agaciro kurusha ibindi byose. Byaruta kuba wagera mu ijuru utagifite amaboko n'amaguru, ariko wagiye mu ijuru, kuko mu ijuru tuzaba nk'abamarayika. Dufite urugendo rutwihutishije, urugendo rutujyana mu ijuru, ariko turacyari aha mu isi. Aha mu isi ni ukuhaba dutegura nyine urwo urugendo rutujyana mu ijuru. Muri gitambo cy'Ukarisitiya rero uko nababwiye, twisabire ingabire ubumwe bwacu, dusabe ingabire y'ubushishozi n'ubwenge kugira ngo tumenye igishimisha Imana. Ariko sinasoza ntababwiye ibyishimo twagize aha kuwa kane nimugoroba, igihe Karidinali yaje gusoza imirimo yari yaratangiye muri 2015 kugira ngo Kiliziya izashyire abagaragu b'Imana Sipiriyani Rugamba na Madamu Dafroza Mukansanga n'abana babo. Twagize ibihe byiza, abashoboye kuza mu misa icyo gihe twese rwose twatahanye ibyishimo bya Roho Mutagatifu, ubona buri wese yishimye, ubona ko atari ibyishimo bisanzwe, ko ari ibyishimo byo mu ijuru. Havugiwe byinshi rero, ariko icyo ngiye kubasangiza ni icyifuzo cyuyoboye kominote ya Emmanuel ku isi, ariko noneho na Karidinali yabigarutseho, kutwibutsa ko kugira ngo bariya bavandimwe bacu twamenye, benshi barabamenye, muzi indirimbo za Rugamba, muzi ayo mateka, mwasuye kominote de Emmanuel, nako batubwiye ati mutagatifu ni uwacu, ni ab'iwacu, turabazi, ni abanyarwanda, kandi u Rwanda ni ruto, ko tuzabigiramo uruhare kugira ngo bizihute, kugira ngo bazajye mu rwego rw'abahire. Uzabigiramo uruhare, nanjye nzabigiramo uruhare. Icya mbere rero ni kumenyekanisha uyu mushinga wo kubashyira mu rwego rw'abahire. Ni inshingano yacu twese nk'abakristu b'abanyarwanda, ni inshingano ikomeye cyane. Noneho ni isengesho, kuko kugira ngo Vatikani izabashyire mu rwego rw'abahire
hazabaho ibimenyetso, ibitangaza bikorwa twasabye, noneho bakabashyira mu rwego, bakazamura mu rwego rw'abahire, bikagenda bikomeza bakashyira mu rwego rw'abatagatifu. kandi none kutwibutsa ko ijwi ryacu ari ijwi ry'Imana, vox populi vox dei. Twebwe ibyo twasaba twese, Yesu yaravuze ati babiri cyangwa se batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye mba ndi hagati yabo. Noneho wibaze twese, kiliziya yose dushyize hamwe, noneho mwibaze abanyarwanda twese dushyize hamwe ukuntu byakwihuta. Iri sengesho nabasabaga rwose kugira ngo ntimuzayiharire Communauté de l'Emmanuel, twese tuzakora uko dushoboye turikwirakwize aho umuntu agera, abana bagenzi banyu ku ishuri, abakozi mu biro, ku isoko n'ahandi hose, kugira ngo abantu bamenye abagaragu b'Imana, kandi noneho babiyambaze kugira ngo bizihute ko bizatugirira inyungu ikomeye muri Kiliziya y'u Rwanda no muri Kiliziya y'isi. Simbigarukaho cyane ariko numva mwabyumvise. Twifatanye rero twumve iri sengesho, kandi mwanyemereye nabibonye ko muzarikwirakwiza, ko muzarigira iryanyu. Rivuga riti: isengesho ryo gusaba gushyirwa mu bahire kwa Sipiriyani na Dafroza Rugamba n'abana bapfanye. Dawe Nyir'ubutagatifu, turagusaba gushyirwa mu bahire kw'abagaragu b'Imana Sipiriyani na Dafroza Rugamba n'abana bapfanye. Twisunze isengesho ryabo, duhe guhorana nkabo umutima ugurumana urukundo rwawe, ishyaka rihoraho ryo gushengerera no kugirira impuhwe ababara bose. Dufashe kwitanga tutizigama, tubigirira iyogezabutumwa mu miryango no mu bakene. Twunze ubumwe na Sipiriyani na Dafroza Rugamba, tukuragije by'umwihariko abashakanye bahura n'ingorane mu mubano wabo, ndetse n'abantu bananirwa kubabarira ababagiriye nabi. Kandi turagusaba kugira ngo natwe ubwacu intumwa z'amahoro. Twunze ubumwe n'abana bapfanye, turasabira abato bose, cyane cyane abana bazira gufatwa nabi no guhohoterwa. Twisunze isengesho ryabo bagaragu b'Imana, dutinyitse kugusaba, niba ariko gushaka kwawe, noneho ukavuga icyo usaba, ukavuga intention yawe. Ngewe ubu nasabye ubumwe bwacu. Nyagasani, tugabire amahoro kandi uduhe inema, tugusabanye ukwemera kubwa Yezu Kristu umwami wacu. Amen.